Nkuzaniye ikibanza rero gikora ku mihanda ibiri. Uyu ni umwe gikoraho, uyu ni undi. Iki kibanza ngiki, urabona ko kiri ku muhanda, gifite ubuso bwa 435, kiri mu murenge wa Mageragere, akarere ka Nyarugenge. Ikibanza nkuzaniye ni iki ngiki, reka tugitambagire nkwereke. Aha ni inyuma yacyo, urabona ko ngo ari umuhanda, aha ni inyuma yacyo. Urabona ko kirimo ibiti by'imyembe, kiraza aha ni imbere hacyo hose, iriya miyenzi ureba ni imbibi zacyo. Wowe ufite gahunda rero, miliyoni zawe 12 nakiguha. Uyu ni umuzenguruko wacyo, murabona ko gikora ku muhanda, ufite imodoka kuhinjira no kuhataha nta kibazo. Ubu turi inyuma yacyo.